Mkoze amazina yanjye yitwa Niyitanga Bibi Cyubahiro Hector, ni directeur ukuriye Catholic. Mkoze nashinzwe none ibihumbi amazina yanjye yitwa Akariza Chanel, akaba ari jyewe directrice wa Paul Catholic yashinzwe uyu munsi. murakoze. Tuzere Satani Barabu ni visi perezida wa Paul Catholic yashinzwe uyu munsi. Murakoze. Amazina yanjye yitwa Akariza Amerika, nkaba ndi sekreteri muri Paul Catholic yashinzwe uyu munsi. Murakoze. Kristo Yesu akuzwe. Amazina yanjye yitwa Ganza Safari Domine, nkaba ndi sekreteri wa Paul Catholic yashinzwe uyu munsi. Kristo Yesu akuzwe. Amazina yanjye yitwa Neza Samuel, nkaba ndi umujyanama wa Paul Catholic yashinzwe uyu munsi. Kristo Yesu akuzwe. Amazina yanjye yitwa Neza Florence, nkaba ndi umujyanama wa Paul Catholic yashinzwe uyu munsi ya Rubungo. Murakoze. Kristo Yesu akuzwe. Amazina yanjye ni Cyusine, nkaba ndi umubitsi wa Paul Catholic. Murakoze. Amazina yanjye yitwa Niyisubiza Gerardine, nkaba ndi umujyanama wa Paul Catholic yashinzwe uyu munsi ya Rubungo. Bakoze ngaho rero uhindukire hanyuma mu dupepere tubemeze kandi tubakiriye ku mugaragaro guhera bari ku komite ya mbere. Bagira ngo rero komite y'ababyeyi muzi hano namwe ubu mugiye guhita mumenyekana muri federasiyo kandi muzanitabira inama z'ababyeyi bigira hano.